Njyewe nari ndi muri dushe ndimo kwitawaza, urabizi nyine abagore iyo tugiye gukaraba mbere na mbere turabanza tukitawaza muri twa tuzi twiza dusa neza tutarajyamo ico. Nari nsutamye ndeba gutya mu muryango ariko dushe yari ifunze, ndimo nditawaza ndi kwiyogereza umupuri wanjye neza ntuje rwose nta puresha. Felicien nibwo yaje ahita afungura umuryango, noneho ntago yari azi yuko ndimo, kubera ko esuwime yanjye ntago nari nayimanitse ku muryango, nari nayishyize muri dushe ku gasumari kare kare muri dushe. Felicien mu kuza ahubagurika yaje ahita yinjira muri dushe, abanguyeho akimbona isoni zaranyishe. Uwo mwanya Felicien ahita asubira inyuma yirukanka, noneho mu gusubira inyuma arangije ahita ambwira ngo ye baba we, ngo Josiya, ngo burya ngo ufite umupuro ungana gutyo, ku mana yanjye ngo sha ngo babivuze ukuri pe, ngo abakobwa munanutse muba mwikoreye ngo mbega uruntu. Atangira kunserereza, ndangije ndamubwira nti se Felicien, nk'ubwo umugore wawe akumvisha uri kuvuga ibyo bintu wasobanura ko uwo mupuri uwubonye hehe? Ubwo nahise mpaguruka ntangira gukaraba, noneho bisanzwe nyine ntangira kwiyuhagira vuba vuba kugira ngo Felicien nawe ahite aza muri dushe. Arambwira ati ntawe uhari yagiye, ngo gusa urumva yaba hari ngo nkaba ndi kuvuga bino bintu, ariko shahu nteye umushyukwe we, urumva. Atangira kumbwira ngo nteye umushyukwe, ngo ndumva ngo nenda gupfa, ngo si ubundi ngo Jane, ngo ubundi ngo mpaye ngo waba iki, urumva, ngo ubundi nanjye ukansaba icyo ushaka. Nuko yatangiye kumbwira, noneho ngira ngo ni burage, ndangije mpita mubwira ngo Felicien, nabuze amafaranga y'inzu, maze kurenzaho icyumweru ntari nishyura, njyewe umpaye amafaranga y'inzu nakiguha, nubwo ufite umugore wawe akaba ari inshuti yanjye, nakiguha wemeye kunyishyurira inzu. Ubwo Felicien we yari ari seriye, ngenzi ngo ni burage, ninkomeza kwiyuhagira. Uwo mwanya yahise afungura dushe ahita yinjira, ndamubwira nti Felicien, waretse tukaganira uri hanze, hatagira udufatira muri dushe turi kumwe. Felicien ati humura, n'ubundi mu gipangu nta muntu usigayemo, bose bagiye. Uwo mwanya Felicien yahise yikuraho esuwime, mani yari yashyukwe, urumva, yari yashyukwe. Ni ubwa mbere nari mbonye igitsina cye, yari yashyukwe yahagaze imeze gutya. Felicien ati Josiya, ati reba ukuntu mbaye, kubera ukuntu mbonye umupuri wawe nkabona ni munini, ngo noneho wari wawurebesheje mu muryango, ati rero ndwanaho ngenda kwishyurira inzu. Felicien ati nta muntu ujya umbeshya kumpa ibintu ngo nimba wabivuze wabivuze, ati kandi ndasohoka hano muri dushe ukimpaye. Uwo mwanya Felicien atangira kunyegera, atangira kunkozaho urwo rudodo rwiwe, rwari runini banange, rwari runini ari rurerure. Ubwo nagikubise amaso nanjye ubwoba buranyica, ndamubwira nti se Felicien, uru runtu koko umugore wawe ajya arushobora? Felicien atuze ukuntu ruryoshye. Ubwo muri ako kanya ariko njye nahise nigirira ubwoba, ndavuga nti rero abaturanyi bagira amagambo, hagize umbonana na Felicien muri dushe, umugore wa Felicien yabimenye, kandi umugore we ni inshuti yanjye gutya turaturanye. Nahise mfata esuwime nirukanka nsohoka muri dushe. Felicien yanga kundekura, aramfata ashaka kuyishyiramo, ndamubwira nti Felicien, niba ushaka ko nguha ku bintu ngwino nsange iwanjye mu nzu, ntabwo njye naguhera ibintu hano muri dushe, kandi hashobora kuza undi muturanyi akaba yadusangamo.
Felicien ati ntabwo mbeshye, ndambwira ntabwo nkubeshye. Nahise nsohoka muri dushe, Felicien asigara ari gukaraba. Ubwo nahise ngenda nirukanka njya mu nzu, nari ntarasasa, ibintu byose byari bigitereye hejuru. Ubwo mpita ninjira, mpita nsasa uburiri vuba vuba, ndasasa. Ubwo abana banjye bari bagiye ku ishuri, ngenda umufiyemere mbana n'abana babiri banjye bari bamaze kujya ku ishuri, twari nka 3:00 za mu gitondo. Felicien yarangije, ubwo njye nahise njya mu nzu ndasasa uburiri vuba vuba, ibintu byose mbishyira ku murongo. Uwo mwanya umutima ntangira gutekereza nti si mbikore mbireke nkora iki? Ariko nari nabuze amafaranga y'inzu pe, kubera ko byari byahuriranye n'amashuri y'abana, bityo amafaranga y'inzu nishyuramo minerivare. Undi mutima ukambwira se ko Felicien umugore we muri inshuti, ugiye guca inyuma inshuti yawe? Undi mutima urambwira uti abagabo nta bujajwa bagira, nutagira umuntu ubibwira umugore ntazabimenya. Nta kindi cyakurikiyeho. Ubwo maze gusasa ahantu hose ibintu bitunganyije biri ku murongo, nahise nkurebera agakariso keza nari mfite kagasitiringi, nari mfite kamwe k'umweru nyine, bene tuno tuba duforomye nk'udushumi, ndakambaye, ndeba n'agasutiye kako k'umweru, mpita nkubitamo agakanzu ka mini, ndavuga nti nanjye ahangaha ngiye kwemera mbikore kubera amafaranga. Ariko uretse n'amafaranga, numvaga nanjye mbishaka. Ati kubera iki? Mana urabizi nyine iyo nta mugabo ugira, urumva warigeze kumugira, noneho ukabona umuntu nka Felicien agusanze muri dushe yambaye ubusa n'uruntu rungana kuriya, nyine uhita wumva muri wowe nawe ubikumbuye. Ubwo rero muri ako kanya numvaga nanjye mbishaka, nuko nahise njya kwicara muri salo, ntangira kwinywera agafanta. Nari mfite udufanta 2, ngiye kubona mbona mu minota nka 30 Felicien yaje kundeba, yiyambariye imyenda isanzwe yo mu rugo, ari guhumura, araza yinjira mu nzu, arambwira ati Josia, ati njye nta mugore ujya umbeshya umupuri, ati kirazira kikaziririzwa, nimba wanyemereye umupuri urawuma mukungute, nanjye ndakwishyurira amezi 2. Ati harya inzu wishyura angahe? Ndamubwira ni 50. Arambwira ati ngenda guha 100, reka mpite mbanzana nabiguhe, kuko Felicien nyine nawe nabo bakodesha inzu ya 50, ariko Felicien nyine afite akazi keza. Ubwo abankubise inote y'100. Ye baba data we, noneho buriya nimba hari ikintu gituma umuntu ashyukwa, amafaranga. Yo, dore ko n'ubundi urumva nyiri inzu nayo namubwiye ngo nzayaguha vuba ahangaha, ariko ntazi ngo ndayakura he. Icya kabiri, nari nikumburiye nanjye kurongorwa, uretse ko Felicien yari yanteye ubwoba, mama yari afite uruntu ku buryo nanjye nari nagize ubwoba. Ubwo muri ako kanya rero Felicien amaze kuyama, yahise ambwira ngo ngahaguruka ngo ubanze umpobere, ngo nkunda ngo umuntu umpobera byatari, wibuke nanjye yari yambaye akamini. Mba ndahagurutse, ubwo ibyishimo. Akusha uzi umuntu kwishyurira inzu, wari warabuze amafaranga, wari umaze kwirenza icyumweru, uri kugenda wihisha randirodi. Narahagurutse mfata umugabo w'abandi, ndamuhobera we, mukubaha agatuza, mukubaha amabere, ndamuhobera, ndavuga ni nanjye ngiye kukimuha, ikizaba nzanywa umuti. Felicien naramuhobeye, muri kwa kumuhobera ngiye kumva numva amanuye intoki gutya, arambwira uti mbabarira nongere nkore kuri wa mupuri. Ati uriya mupuri wankanze, ati ni munini,
abatangiye kunkora ku binyoni nyine ariko atarimo imbere, akoze inyuma nyine ku ikariso. Umupuri aratangira awukoraho numva kabisa irari riranyishe. Ubwo ako kanya nibwo nagiye kumva numva ahise azamura ya kanzu nari nambaye ngufi ayinkuramo. Felicien akimara kuyinkuramo ati wawu, ati burya ni uku wari wambaye, ati mbabara ubanza uhindukire ndebe. Nanjye mba ndabanje ndikaraga, akushoza umuntu kwishyurira inzu ye baba we, numvaga nishimye, nari ndimo ndavuga nti ubu nanjye ikintu ngiye gukora, ngiye gushimisha uyu mugabo kubw'igikorwa ankoreye cyo kumfasha. Arambwira ati banza uhindukire nkurebe, ati burya uri mwiza bigeze aha, ngo noneho wambaye agakariso keza, ngo ndi bukurongore ukambaye, ngo ntabwo uri bugakuremo. Umva arangije ndabanza ndahindukira nkaraga ikibuno, ndahindukira. Uwo mwanya nibwo yahise ambwira ngo hindukira ngo ukuremo isutiye, ngo ariko ikariso yo ngo ukuntu ari nziza, ngo inambereye. Arambwira ati ndi bukurongore uyambaye. Ubwo Felicien yarangije afunguye isutiye. Uwo mwanya ariko mpita nibuka ko ntarafunga umuryango. Ariko uzi umuntu wo mu gipangu kirimo amazu agera kuri 5, umva uba ugomba kwitwararika. Nahise mfunga umuryango mvuniramo agakari, ubundi mpita nza mfata Felicien twigera mu cyumba. Tugeze mu cyumba umugabo yarambwiye uti ryama hano nkwereke. Ndaryama ndagarama. Arangije aba ngiye hejuru, arambwira ngo sha ngo ufite amabere meza, ngo ufite imoko nini, ngo ngiye kubanza nyonke, ngo nyonke hahandi uranyisabira imbabazi. Ngiye kumva numva umugabo atangiye kunyonka amabere. Wibuke nanjye nari nabishatse, numvaga ameze nabi, noneho yatangiye gufata amabere, numva ndasaze, numva ngiye gusara, ubwoya burahagarara. Noneho dore ko ngira umubiri ugira ubwoya, nsheshe urumeza, umugabo anyonka amabere yanga kuyarekura, akajya afata ibere rimwe gutya, agafata imoko yaryo akayonka, yarirekura agahita abona gufata irindi, akaryonka. Umva igihe bikoze nk'iminota nka 20, ndagenda ndatoha. Hahandi namubwiye nti Felicien, ndakwinginze rekeraho uze umpe ibyuma, numvaga nyine nenda gupfa. Umugabo ati ndashaka rero uze hejuru uyicareho, ngo uyihereze uko ubishaka. Ubwo ndangije mpita nanjye mujya hejuru, ndabanza nanjye ndamusoma. Noneho kera ntaratandukana n'umugabo wanjye, umugabo wanjye yajyaga akunda ko mufata utumoko tw'amabere nkatwonka nyine, yarabikundaga byatari. Ubundi njye nari nzi ko ibyo bintu abantu babikunda ari abagore gusa, ariko nabikoreye umugabo wanjye arabikunda. Nahise mvuga nti ariko reka nanjye Felicien mukorere utuntu tw'ubwenge, ne kuza ngo mpite nyicaramo nanjye mwemeze. Nibwo nafashe utumoko twe ntangira nanjye kuturigata. Nkiturigata gatoya, Felicien ati ye, ati ibi bintu se biryoha gutya? Ndamubwira se ntabwo wari usanzwe ubizi? Ngati reka ngo ni ubwa mbere ngo umuntu ansomye ku imoko z'amabere.
ngo ariko ngo mbega ibintu biryoshye we, ngo mana yanjye ngo kwisi unyica mu mutwe ndabigira nte. Wumve ngo umugabo nakomeje kumurigata utumoko tw'amabere, ngiye kubona mbona ararangije. Urumva, ahita ambwira ati wa mugore we uratangaje cyane, ngo mbega ibintu biryoha, ngo uzi ko ngo mpise ndangiza, ngo ariko ngo ntabwo nagenda n'ubundi ntakurongoye pe. Ubwo uwo mwanya yese avuga uti reka njye hanze mbanze njye muri dushe. Ndamubwira ese urasohoka ujye muri dushe ugaruke, waretse nka ukitawariza hano mu ibase ugasohoka hano ari uko dusoje ibyo dukora. Numvaga rega ntashaka kwiteza abaturanyi, nari ndi kumwe n'umugabo w'abandi. Ikindi kandi igipangu mbamo bose barabizi yuko umugore wa Felicien ari inshuti yanjye. Ubwo rero nari ndimo ndavuga nti nibabona umugabo w'abandi asohotse mu nzu yanjye bakabona aragarutse baravuga ngo iki. Nahise ninyabya aho mbika amabase, nzana ibase n'ijaga, ndamubwira nti tawarize hano. Ubwo aritawaza, mbanzanya aka eswime ndamuhanagura neza, ariko yari igihagaze ntigeze igwa, yari igihagaze imeze nk'urukwi. Arambwira ati reka ngo ndumva n'ubundi ngo mbishaka ngo ni nkaho ntarangije. Ubwo umugabo ahije arambwira ngo noneho ngo ngera ngo nsome kuri tuno tumoko, ngo numara kudusoma ndahita nkurongora. Ndongera ndabimukorera, umugabo arabishaka koko. Maze kubimukorera ahita ambwira ngo nindeke rero ajye hejuru. Umugabo uwo mwanya ahita njya hejuru, arayimpa gake gake, dore ko nyine yari anafite ibintu binini. Nari namubwiye ntumbabarire ntunce ibisebe kuko twari tugiye gukoreraho, nta gakingirizo nari mfite, ntako yari afite. Umva, ubwo umugabo angiye hejuru gake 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 ayishyiramo buhoro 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 buhoro. Umugabo aratangira arayimpa, arandongora koko. Ngiye kubona mbona amazi ngo hwa, wagira ngo ni itiyo yari ipfumutse. Ubwo ukuntu byagenze, twari turi gukora ibintu nyine bisanzwe, umugabo ndi hejuru ngaramye, mbona ari ibisanzwe ariko biryoshye. Sinzi ukuntu umugabo rero yayikuyemo gutya nyine, nimba yari arimo aravunika agira ngo yicare neza, akikuramo gikora mbona ndinyariye. Byaranantunguye, umugabo akibona ninyariye yahise ayifata gutya. Urabona hari uburyo umugabo ayifatira ku mutwe nyine, agafata bene hano hafi y'umutwe. Yakunguse amazi, ndavuga nti sha wa mugabo we noneho nzakugwaho. Umugabo yarankunguse, dore amazi noneho. Uguze umugore rero uba utabiheruka, dore amazi dore amazi dore amazi dore amazi, arankunguta bien, bya bindi byiza kabisa. Ngiye kubona mbona ndarangije. Ubwo maze kurangiza rero umugabo ahita nawe arangije arambwira uti ibyishimo birahenda, ati kangukubita ndi senkani urampa agatoro ka kabiri. Ndamubwira nti wayampa utayampa ndakaguha. Arambwira ati hoya reka nyaguhe, uri umufiyemere, ati ndabizi ucuruza imyenda, ati abakiriya barabuze, ati rero ntari bikanyaguhe. Abankubise andi 50 yakubise kuri telefone. Ubwo ariko yarambwiye uti ngiye kubanza ndyameho nk'iminota 30, nimara kubyuka nibwo turabikora. Twahise turyama,
turica turyama no muri ya mazi hakonje, ariko urabizi iyo umuntu nyine amaze kurangiza inshuro nyinshi ahita yisinzirira. Twahise twisinzirira. Mu gukanguka rero narakangutse numva umuntu ari kunkomangira, ndavuga se ubu ninde? Niko nagiye njya gufunga, nkigera ku muryango nasanze ari wa mugore wa Felisiye. Ntumbaze ngo ninde waturungurutse agahamagara umugore, uwo mwanya umugore aba yirushye mu nzu, Felisiye ahita yikubita munsi y'igitanda. Umugore aba araje ati bambwiye ko umugabo wanjye muri kumwe kandi mumaze umwanya munini mu nzu arihe. Ndahakana ntireka ariko umugabo we ntawe urimo. Umugore arinjira ajya mu nzu asanga uburiri bwatose bwabaye amazi. Ati none ubu buriri se bwatohejwe n'iki? Ndamubwira nti ushinzwe kumenya abandongora madamu, wibuke ari n'inshuti yanjye. Umugore acyunama gutya yahise abona umugabo we munsi y'igitanda. Ngiye kumva numva urushyi rwo mu matwi. Yego umugore umve ngo yari inshuti yanjye pe, ariko yancanze mu rushyi rwo mu matwi, numva ingoma z'amatwi zirahubanganye. Nahise mubwira nti mbabarira, urabizi ibibazo mfite, nari nabuze amafaranga y'inzu. Nta kindi umugore yambwiye uti ndakubabariye. Umugabo ahita asohoka ahita yambara, amaze kwambara bahita bagenda. Ubwo sinzi ngo ibyakurikiyeho ni ibiki, umva isoni zaranyishe, si ukubabeshya, naravuze nti aya mafaranga y'inzu ntago ndi buyishyure, reka nsohoke nshake inzu ya 50 nimuke, kuko umuntu umuhamagaye ni umupangayi umwe muri twe ukiri mu nzu waturebeye mu madirishya. Ndavuga none nzajya nshahe? Urabizi nyine ko nta mahoro y'umunyabyaha, ndetse umunyabyaha yirukanka nta kimwirukankanyije. Nararebye ndavuga nti nzajya nshahe? N'iri pfunwe uyu mugore ko twari inshuti nzongera kumureba mu maso? Uwo munsi mve ko naraye nimutse. Urumva mwanya nahise njya guhiga inzu, ariko ndayihiga ndayibona 50,000 mpita nishyura amezi 2. Nahise nshaka abantu nguza amafaranga make yo kwimuka, iryo joro ndara nimutse. Nahise mvuga nti nzongere ndyamane n'umugabo w'abandi. Isoni zaranyishe, ikimwaro kiranyica, ndavuga nti ejo ntabwo nabasha gusohoka mu nzu, byaruta nkimuka.